reka tujye tubifuza umugoroba mwiza tubabwire ngo mukomeze mugire umugoroba mwiza ariko kandi umugoroba urimo amafaranga uje ibyiza. Hanyuma ku nyuma y'iminsi myinshi twaba turi muri lockdown ariko ndabona umuntu aramutse arebye umuntu abona amumeze neza cyane nta kibazo. Ndakeka yuko ari amahoro. Ikibazo twahuye nacyo nuko muri iyi covid ziranze zubakirwa abantu bose bo murenge wa Runda batishoboye nawe mudugu kujya kuvuga ngo umuntu niyishoboye ndi bigendera kuki biterwa n'ubuzima bayemo ibyo byemezwa nande yuko umuntu abayeho nabi nta buzima afite n'ikiziriko n'amafaranga. ariko twebwe twababariyemo nk'abantu bacumbitse tutagira aho tuba nta mafaranga y'ubukode nta biryo ariko umfasha muranseka none se reba nk'inamamaza imyaka nahaje 2005 ntagera homba ari ukugenda ncumbika byagenze gute naje gutyo nyine nkuko ndi wo mu karere ka Kamonyi. Uri mu karere k'iwanyu none se ufite isambu y'wanyu? Ntayo. Kubera ntayo mfite. Kubera ubwo nyine ntayo abo intambara irangiye abo twavaga ndimwe barariye bayimaze ntanga kwirwa mpangana nabo baguze nabo tutari bushoboka barabiriye barakwima ndakomeza ndikende none n'ubuyobozi bwandi kuye ikintu abandi babahaye inzu hari haruguru reka data mu gufashwa cyokora mituweli barandihirira bakurira mituweli ko ibyo kurya uritwariza n'ibiki byose mibereho mibi yanjye yindi nkayembera makavera ngo bimeze biki gihe ikibazo mfite munaganye ariko nta kibazo mujye muvuga nk'abaganga ikibazo dufite muri no mudugudu wabwirabo hano ubundi bahita mu mudugudu wabwirabo mu murenge wa Ronda akagari ka Kabagesera. Hano ikibazo dufite hano mu bwirabi wacu dufite ikibazo nk'urubyiruko ntago turongora umudugudu we naho uradutsikamira kandi mutera inda oya nase watenda udafite uko wakubaka mutenda nyine abakobwa nyine bakagenda bakajya kurera abana ariko nyine ntimushake yes ikibitera n'ubuyobozi bw'umudugudu wacu umudugudu bigira muri ruhare rero ntago wakubaka inzu kubera iki se misambu yayo none twese dufite amasamba ariko abayobozi binaha no kubumba itafari barimena ubwo no kuvuga ngo no muri no minsi baraje ngo baje gusenya amazu yahubatswe barayasenye se ntago bayashenye ariko nyine abaturage twese twabaza ati ko amazu yubatswe mutuzi mwaratanze amafaranga yacu nawe mwaraguze amabati mwaragize gute na gahunda rega ikofi nyine mu mufuka ariko murakora mufite akazi dufite akazi ngiye nkora akazi ko gukora mu birombe by'amabuye hano imodoka zibubakisha ubu ufite akantu nyine ufite amafaranga ntabwo nabura icyo nanywa mwakana ikibazo ufite nukubera yuko udafite inzu oya icyo kibazo mbajije kuba nakubaka nta musore wo muri no mudugudu utakubaka ariko ikibazo ni kuzamura fondasiyo ukazamura amatafari ni icyo ngicyo ngiye nagira ngo mvugira abanyarwanda batuye mu mudugudu wabwiraho n'umubyeyi avugura nawe uracyemera mama muganye nta kibazo icyo ngira ngo nemeze wenda kuri umukecuru umudugudu wabwirabo ugarukira hejuru iriya urabona ayo mazu bubakiye abatishoboye hari hano kutahareba kamera ntiyahagera hano ku rugogo hano mu rugogoye ayo mazu nimba n'ayashaka umudugudu ziranze zubakirwa abantu bose bo murenge wa Runda batishoboye nawe umudugudu kujya kuvuga ngo umuntu niyishoboye ndi bigendera kuki biterwa n'ubuzima bayemo ibyo byemezwa nande yuko umuntu abayeho nabi nta buzima afite n'ikiziriko n'amafaranga umuyobozi w'umudugudu we nimba atamuha nka mitsingi nk'eshatu ngo anywe ntabwo yamujyana muri iyo nzu ihagaze 500,000 cyangwa miliyoni nyine ruswa twebwe hano ni Kigali natwe tutagira ngo turi mu ngororero hano iwacu ni 300 yangeze iwacu i Kigali ariko twese twacanye ku maso n'umukecuru nimba kugira ngo ujye ikintu ukora nuko ugomba kuba wavuganye n'umuyobozi none erega nk'ubu muri iri zuba urabona nta hantu umuntu akora nk'uko twakoraga ka Nyabubyizi iyo tutakabonye tugira gute bakajya guhingira undi none muri iyi korona nta hantu umuntu arimo gukorera undi reba n'izuba rirava none se ubwo
tuzabigenza gute tuzabaho gute umuyobozi nahise ubwo baranyobewe kandi bandihirira mituweli kandi uri umwana wabo Eh. aho yarimo umubyeyi urumva ikibazo umubyeyi abashije arimo aravuga ngo byanze bikunze abayobozi b'umudugudu n'abandi bayobozi baramuzi ngo nta bakagombye kuba bazi uko abayeho nyine wenda icyo namusubiza n'umukecuru gutya wenda muri igitangazamakuru cyigenga muje hano mu mudugudu wacu wabwira n'umukecuru nawe ni uwo mu mudugudu wundi ni neighbor wacu ariko n'umuturanyi ni umuturanyi ngo ashobora kuba mama wawe ashobora kuba ndabyemera ni mama ariko wenda turi ku itangazamakuru wenda bivuge mu mudugudu utari uwe wenda hari n'ingewe abivuze no muri rusange ariko kumva nyine arababaye n'ubundi izo nzu zubatse muri uno mudugudu wacu uretse ndaza kuhakwereka niturangiza interview wenda nawe nimba yifuza ubwo nimba uwo mudugudu we mutamuvugana nk'abaturage ubu ntabwo duturanye oya ikibazo ari guturana ni kwa ngo ngubu araje ubona ko ari mudugudu iwanyu ikibazo kivugiye mudugudu iwanyu byanze bikunze abaturanyi mudugudu mutuye mu kagari kamwe sibyo mutuye no mu murenge umwe byanze bikunze umuntu w'umuturanyi burya navuze induru zatabara nyine wenda bibaye nko mu nama y'umurenge wose tugahora nkamubona agatanga ikibazo navuga ko twahuye kuri televiziyo na radiyo igudurici ariko banshyize no mu nama gatatu bavuga ikibazo inama y'iki igihe bajyaga baremesha nk'inama batubwiriza y'umudugudu bakavuga bati uriya mukecuru akwiye gufashwa nta kuntu ameze nkategereza ngaheba abaturage bakamvugira usibye ubu dusanze aha nta baturage bacu bo ku Rugogwe turi kumwe ariko bose barabizi bakavuga bati impamvu utabona inzu kandi abandi bazibona kandi ubabaye kandi kuki bagira gutya bagafasha abandi